Wowe tutabashije kumenya. Urimo ugenda? Twarimo dutambuka twigendera, ndanamuvugisha, navuze nti: "Se ako twamuhimbaga Gasazi, ntigasazi bite byawe? Nti ugiye gukoreshereza hehe?" Ntambwira ati: "Wapi mana," ati: "Nta kibazo." Turakomeza turigendera, ntaho muherukira. Wabonaga ari muzima se? Yari ahagaze ari muzima. Nta bandi bantu bari bari kumwe? Yari ari kumwe n'umusore umwe. Mu buzima busanzwe, mu kazi ke, duhe ishusho ye bwite. We yari umuntu uhora witurije, yakoraga akazi atuje, nta muntu wajyaga bagirana ibibazo. Nuko twari tumuzi nk'umumotari uhora witurije. None mwe nk'abamotari mwabimenye mute rero? Twebwe baduhamagaye turi mu kazi, hari harakweseta Cyunuzi, bampamagaye barambwira ati: "Wa wundi Gasazi mwaraye mushatse nijoro mukamubura," ati: "Yapfuye," atera hano mu gishanga bamutabyemo. Umumotari ni mugenzi wanjye nawe bampamagaye ko bita Tuyisenge, kubera ko papa we yampamagaye saa 7 z'ijoro, ambwira ati: "Gasazi namubuze." Mubwira ahantu naba namusize namunyuriyeho, kuko hari n'abandi bamotari bamuciyeho ahagaze ahangaha ari kumwe n'uwo musore. Ubwo ndabona ntiramusize ku Kabungo, ariho ahagaze ku gicumbi ari kumwe n'umusore. Ubwo rero niba bagiye kunywa icupa ntabwo nabimenya, mukomeze mushakishirize wenda nk'ahantu haba hari utubari. Na mu gitondo papa warongera arampamagara, uwo bita Sebera Anastase, araye ntabwo ndamubona. Ubwo byaje kurangira mu kanya bambwiye bati: "Yapfuye." Nibwo twahise twatsa moto twese abamotari tuza kureba. Kugira mumenye ko ari muri kiriya gishanga? Twaje dusanga hano hari abantu benshi, batubwira bati: "Dore ahantu bamwiciye." Bagiye bamukurura mu bigori, baramanuka bageze hariya mu gishanga, aho bita mu ngarani, bagenda bamukuramo paka bamugejeje hariya mu murima mu idiki. Urumva ko bahise bacukura bamutabamo, harenzaho ikindi cyondo. Bagenzi bawe b'abamotari, nawe ubwawe, inkuru nk'iyi ngiyi bisobanuye ngo nta koba karimo cyane kuri mwe? Karimo, kabyumvaga za Kigali. Aha, inaha ni ubwa mbere ibi bintu bibayeho, ni ubwa mbere. Ubundi twari tumenyere ko wenda uparika nka moto nka kwa kundi ku rubaraza bagatwara moto yonyine. None kuba hajemo no kuvutsa umumotari ubuzima ni ikibazo gikomeye. Murasaba inzego iki rero nk'abamotari cyane, ariko si namwe mwenyine, n'abandi bose? Icyo twasaba ni uko bakomeza kuducungira umutekano, kandi nanone hakabaho gukurikirana abantu baba bakoze iki gikorwa kibi cy'urukozasoni. Urabona ko bamwishe baranamushinyagurira, baba bamujyanye akamutabara, niyo banamwica akamurambika hano batarinze kujya kumutaba hariya mu cyondo mu gishanga. Basaba rwose inzego z'umutekano ko zakurikirana ibi bintu byabaye.